Avuga ko muri iyi minsi Abanyarwanda ndetse n'u Rwanda muri rusange bari kwizihiza umunsi wo kwibohora, akaba ari nayo mpamvu tugiye kuganira n'umwe mu bahanzi ndetse akaba n'umwe mu ngabo zafashije igihugu kugera ku kwibohora, ni Senderi International Hit. Duhite tugaruka no kuri uno munsi nyirizina n'ubundi uzaba ejo bundi ku itariki 4 z'ukwezi kwa 7, akaba ari umunsi wo kwibohora ku nshuro ya 26. Ahangaha turareba uruhare rw'umuziki n'ubundi ku rugamba rwo kubohora igihugu. Nk'umuntu wari umwe mu ngabo zabohoye igihugu, ubundi uruhare rw'umuziki muri icyo gihe rwari uruhe? Yenda hari ibyo navugaho nzi, ariko hari n'ibyo ntazi kuko hari ababishinzwe kubisobanura. Ariko uruhare rw'umuhanzi ruragaragara mu batanze morali. Ubundi bisaba morali. Ya rero iyo morali yaratanzwe, harimo abahanzi benshi muzi, barimo ba Umubyeyi Mariya Yohana, barimo ba Masamba, barimo ba Kamariza, bari benshi, ni benshi. Rero bari ku ruhembe muri morali n'abandi rero byagiye batanga umusanzu wa ba Minani Rwema, ba Twahirwa Aimable, ni benshi. Ni benshi, ngiye kurondora sinavuga umuntu ku muntu, ariko hari abo nibuka nzi kandi bahari. Rero batanze ibishoboka muri gahunda z'umuziki, morale n'ingabo, kandi n'urubyiruko rwasabwaga morale, nkeka ko babikoze neza. N'uyu munsi kandi biracyakorwa, urubyiruko rufite morale, intore ku rugerero, mu itorero ry'igihugu urabona ko harangwa morale. Wagiye mu itorero? Nagiyeyo. Ya, iyo wagere mu itorero hari ya morale. Rero urubyiruko rufite rw'uyu munsi ruri mu gihugu cyiza cyagize abakitangira bamena amaraso, hakaba n'abandi nyine bagomba kukiyobora bakagiha urubyiruko rwiza rwabohowe, RPF Inkotanyi. Muri morale rero ihoraho. Nicyo nzi aho nagereyemo nanjye. Ibyo ari byo byose, n'ubundi uri umwe mu bari kuri urwo rugamba. Hari nk'uturirimbo waba wibuka mwakoreshaga mu rwego rwo kongerera imbaraga babaga bari ku rugamba? Oya, ni nyinshi ndazizi, ariko igihe ntikiragera. Ku itariki 4 uzampamagare nkuririmbire. Oya, wenda watubwira nk'amazina niyo utaririmba. Kuririmba byo ushobora wenda no kuba utazibuka kibazo. zose. Ku itariki 4, ntabwo itariki ziragera. N'ubundi iki kiganiro kizaca ku itariki 4. Yes, ubwo rero ntabwo wumva ibihangano by'abandi, hari nakagombye kuvuga ibyanjye, za Twaribohowe birazizi. Ni nyinshi rero, ntekereza ko indirimbo zihari nyinshi, hari alubumu ihari ya morale irahari. Ibyo ari byo byose, hari Abanyarwanda bari bavuye ishyanga, ari nabo barimo n'abari bari kubohora igihugu, ariko nanone hari abandi Banyarwanda basanze mu Rwanda. Wenda nk'uruhare rw'umuziki mu kubanisha abo bantu babiri, bamwe bari bavuye hanze y'igihugu, abandi babasanze mu Rwanda, rwo ubona ari uruhe nk'umuhanzi? Urwo ruhare yenda nakubwira mu bice bibiri. Hari mu by'ukuri icya mbere ni uko RPF yahagaritse, RPF Inkotanyi yahagaritse jenoside yakorerwaga Abatutsi muri 94. Hari abari bayikoze. Abo bayikoze bari bamaze abenshi barahunze, n'ubu harimo abakiri mu mashyamba. Harimo n'abagarutse rero bakava mu mashyamba bagataha. Byasabye uruhare rw'umuhanzi kugira ngo rugaragare, indirimbo z'ubumwe n'ubwiyunge n'iz'iterambere. Uwo musanzu nubwo wari ushaririye, abahanzi bagerageje kuririmba indirimbo zifasha Abanyarwanda mu kwibuka jenoside yakorewe Abatutsi muri 94 zishaririye, hakabamo abatazumva, bakazumva bumva bitazo, ariko indirimbo zagize akamaro mu by'ukuri: ubumwe n'ubwiyunge, iterambere ry'igihugu, kurinda ibyagezweho, kubisigasira, kubyongera. Izo ndirimbo zirahari n'ubu zirakoreshwa, abahanzi baziririmbye barahari. Isuku, umutekano, umurimo unoze, izo ndirimbo uruhare rw'umuhanzi ruragaragara henshi. Navuga ko rumwe n'ubundi mu bahanzi bagiye baririmba izo ndirimbo zishishikariza abaturage gukunda igihugu ndetse n'ubwiyunge. Wabonaga ni ibintu byari byoroshye, cyangwa wabonaga bimeze gute nyine mu gutangira kuririmba izo ndirimbo? Byasabaga ubuvanganzo, kuririmba indirimbo itazarangira, ni ukuvuga uyirebye akamenya amateka yabaye mu Rwanda, uyirebye ayo mateka akayareba muri iyo ndirimbo. Nimba uvuze uti "Abanyarwanda twaribohoye", ni ukuvuga kugira ngo u Rwanda rwibohore hari icyari cyabaye kugira ngo rubohwe rutisanzuye, ibyavuyemo nyakari Jenoside yakorewe Abatutsi muri 94. Ibyo rero RPF Inkotanyi yahagaritse iyo jenoside, ibohora Abanyarwanda, irababanisha ubumwe n'ubwiyunge, iterambere, ubu ubuzima, amashuri aragaruka, amavuriro, imihanda myiza irahari, ibintu byose urabibona uyu munsi. Rero izo ndirimbo bisaba ngo uzikore mu by'ukuri ari uwatahutse, ari uwari mu gihugu, ari uwari wahunze akagaruka, ku buryo izo ndirimbo bazibonamo. Hanyuma reka wenda tugaruke no ku bijyanye n'ubuhanzi muri general cyangwa se muri rusange, cyane ko ibyo bice byose ubyisanga mu bundi. Wowe ibyo bice byose ubirimo, yaba ku ngabo zabohoye igihugu, yaba mu bahanzi ari abo ngabo baririmba indirimbo zagiye zifasha Abanyarwanda kuba bakongera gukundana ndetse no gukunda igihugu muri rusange, ariko nanone ukongera kuririmba na za ndirimbo zisanzwe. Ubundi mu bijyanye no mu ruhando rw'umuziki muri kiriya gihe, gukora ibihangano n'amasitidiyo n'ibikoresho bikiri bike, byabaga bimeze gute? Ni dusangiza iyo nkuru. Bisaba kuba ubikunda, bisaba kuba bikurimo, bisaba kuba mu by'ukuri utabishakamo indonke, ni ibintu biba bikurimo. Indirimba "Abanyarwanda twaribohoye" ntabwo numvaga ko yenda izakundwa cyane, ariko numvaga ntanze umusanzu wanjye. Rero ntekereza ko mu by'ukuri n'abandi benshi, bahanzi bagenzi banjye benshi baririmbye, benshi urabazi, Insinzi Bana b'u Rwanda, za Kanjogera, ni nyinshi cyane, Twararutashye, ni indirimbo nyinshi cyane, urazizi nawe. Indirimbo ni abazikoraga zari ni umusanzu, ni amateka kuyabika kandi ukayatanga mu by'ukuri udategereje indonke, ugakora ibyo bintu wumva ko bikuye ku mutima wawe. Ariko uyu munsi umuntu arajya muri studio ategereje ko ejo azabona amafaranga, ntaho bihuriye rero. Adakoze indirimbo yumva ko azabona amafaranga, arabireka. Hanyuma Senderi, wenda uyu munsi nyine Abanyarwanda bagiye kwibuka umunsi wo kwibohora ku nshuro ya 26. Duhe ishusho y'umuziki, urabona ihagaze gute? Ishusho y'umuziki ni nziza cyane. Urubyiruko rwinshi ruri gukora, ruri gutera imbere, urubyiruko ruri kuzamuka, urubyiruko ruri gutera imbere cyane. Urubyiruko rurakora indirimbo zivuga ku iterambere ry'igihugu, umutekano, umurimo unoze, kurinda ibyagezweho, kubisigasira. Izo ndirimbo zirahari. Ishusho y'umuziki ntabwo iragera ku ntera ishimishije cyane, ariko mu by'ukuri izaza, byose bizaza. Ni uko ari iki cyorezo cya korona, COVID-19 cyajemo, ariko ubundi umuziki umeze neza. Umuziki ni ubuzima, umuziki kuwukunda biri kugenda neza cyane.